kuko bw'Imana nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo kandi nirejwe no kongera kubaha ikaze muri umwanya mwiza aho tuba dusangira ijambo ry'Imana ritambuka mu kiganiro hari ibyiringiro n'ikiganiro byizeho nanjye Ineza John. Dushimiye Imana itugeneye uyu mwanya mwiza w'umugisha wo kongera kumva ijambo ryayo Uwiteka nabere b'icyubahiro. Reka rero tubanze dusenge hanyuma tuze tuganira ijambo ry'Imana. Ndagushimiye Data wa twese, Imana isumba byose kandi Imana yo kwizerwa, ugize neza kongera kuduha uyu mwanya mwiza mwami ntacyo twatanze ahubwo byose byavuye umugambi wawe wemeye gutanga ingabo nyinshi kugashwe ngo twongere kubona uyu mwanya n'ubuhere bw'icyubahiro. Rero ngwino tuganirize n'ubundi kuko ari wowe wenyine uzi ibyo dukwiriye kuba twumva ibyatugira umumaro mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma umwuka wera azaduhishurira icyo wagambiriye kuvugana natwe biciye mu ijambo mbisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ikaze muri kino kiganiro reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma. Turaza kuba dusoma ibice bibiri, dusome umurongo wa 29. Urwandiko Paulo yandikiye Abaroma ibice bibiri umurongo wa 29 aravuga ngo ahubwo umuyuda w'umutima niwe muyuda kandi bikebwa ko umutima n'umwuka kutari ukumubiri niko gukebwa nyakuri. Mumeze atyo ntashimwa n'abantu ahubwo ashimwa n'Imana. Dusome nanone uyu murongo aravuze ngo ahubwo umuyuda wo mu mutima niwe muyuda kandi gukebwa ko umutima n'umwuka kutari ukumubiri niko gukebwa nyakuri. Umeze atyo ntashimwa n'abantu ahubwo ashimwa n'Imana. Imana cyo gihimbaza cyane kubera ino jambo. Turacyakomeje kuganira kwinjije twatangiye kuganira n'inyigisho ivuga ngo kuba igikoresho cy'Imana. Mwene Data ndakwifuriza kubaho uri igikoresho cy'Imana nyakuri. Ndakwifuriza kubaho unezeza Imana. Ndakwifuriza kubaho uri mu buzima buhesha Imana icyubahiro nk'uko iri jambo dusomye tubwiye havuze ngo ahubwo umuyuda wo mu mutima niwe muyuda nyakuri. Ndakwifuriza kuba umuyuda nyakuri wo mu mutima. Imana cyo gishimwe cyane. Wa wundi ukoreshwa imirimo myiza yose, wa ukoreshwa igicubahiro, Imana cyo gishimwe cyane. Wa wundi ubaho haranira yuko izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Waruzi yuko Satani we cyaba yifuza nuko umunota kuwundi yagutandukanya n'urukundo rw'Imana cyangwa se yagutandukanya n'umugambi mwiza w'Imana. Ariko igikoresho cy'Imana cyangwa se umuyuda nyakuri nawe cyaharanira nuko umunsi ku munsi cyangwa se aho yaba ari hose aharanira yuko izina ry'Imana ridatukwa cyangwa se ngo risuzugurwe. Imana cyo gishimwe cyane. Ndakwifuriza kugira ngo Imana ikwambike izo mbaraga zo kuba umuyuda nyakuri, zo kuba igikoresho cy'Imana nyakuri, igikoresho cy'Imana gikorera Imana aho uri hose, ukaba ukoreshwa n'Imana aho kugira ngo usuzugurwe ukoreshwa na Satani. Imana igufashe cyane. Ndakwinginze kugira ngo umenye inshingano wahawe, umenye agaciro Imana yaguhaye, umenye umugambi mwiza w'Imana ifite ku buzima bwawe, kandi umenye yuko hari ibyo Imana igambiriye gukoresha bidasanzwe bitume witwararika, bitume uharanira yuko umunsi ku munsi wabaho uneza Imana. Kandi ikindi kirenze kuri ibyo, wibuke yuko uri ubicyo ubugingo buhoraho Imana cyo gishimwe kandi ntihabwa icyo. Rero ijambo dusomye riratubwiye ngo ahubwo umuyuda uwo mutima niwe muyuda ngo kandi gukebwa k'uwo mutima n'umwuka kutari ukumubiri niko gukebwa nyakuri. Imana ivuye kuba ukebwe mu mutima mu izina rya Yesu. Imana ivuye kugira umutima wubaha Imana. Imana ivuye kugira ngo ugire umutima utinya, umutima ukunda Imana. Imana kidufashe cyane kugira ngo ubashe kuba igikoresho cy'Imana kize ndetse gihesha Imana icyubahiro. Ndepfo havuze ngo umuyuda w'umutima niwe muyuda kandi gukebwa k'umutima n'umwuka kutari ukumubiri niko gukebwa nyakuri. Ngo umeze atyo ntashimwa n'abantu ahubwo ashimwa n'Imana. Uwiteka dufashe. Ndakwifuriza mwene Data kugira ngo ubeho ushimwa n'Imana, ubeho unezeza Imana, kuko Imana imeze kuba yirata. Dawidi akavuga ngo mbonye ufite umutima nk'ushaka, kandi na Kristo aravuga ngo tugire, na Paulo yigeze kuba yandika aravuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo. Dukeneye gutunga umutima wari muri Kristo kugira ngo tubashe kuba ibikoresho by'Imana bishyitse ndetse bishimwa n'Imana. Uwiteka dufashe. Ndakwifuriza mwene Data kugira ngo
umenye agaciro kawe, umenye yuko wagenewe gukoreshwa cyangwa se watunganyijwe gukoreshwa, wahindure gukoreshwa iby'icyubahiro byose ndetse n'imirimo myiza, ntabwo uwo gukoreshwa iby'agasuzuguro, ntabwo uwo gukoreshwa ibigutesha agaciro, ahubwo uwo gukoreshwa imirimo myiza yose, uwo kubahisha Imana, uwo kunezeza Imana ubuzima bwawe mu yandi magambo, ubayo kugira ngo uheshe Imana icyubahiro, kandi uwo kugira ngo unezeze Imana Uwiteka akugire neza kandi agushoboze kuba igikoresho cy'Imana gifite, kuko nibyo bikwiriye. Kuko ubu ngubu aho tugeze turi mu gihe kigoye gisaba yuko umuntu waciye agakiza agakomeraho, cyangwa se amenya inshingano yahawe, hanyuma akabasha kwitwaramo neza, kuko benshi baradamarayira, abandi bacitse intege, abantu benshi bari mu kintu kimeze nk'ikigare ariko batazi yuko iminsi yuzuyemo ari imisigo. Ariko icyaba cyiza ni uko waharanira yuko ubuzima bwawe bwose, cyangwa se aho waba uri hose, waba umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu yandi magambo, imirimo yawe, ibyo ukora, ukagaragaza yuko hari itandukano hagati yawe n'abo mugendana cyangwa se n'abo mukorana. Imana idufashe rero, ndakwifuriza kugira ngo ubushimwe n'Imana, ube unezeza Imana mu byirimo byose, ugaragaze itandukaniro kandi ubeho uhesha Imana icyubahiro. Reka dusenge Imana ubwo ari mu ijambo twumvise, umwuka wari urushijeho kubisobanura bitewe n'icyo yageneye imitima yacu. Turagushimiye byiringiro bizima yuko nta yindi Imana ihwanye nawe, mu izina rya Yesu Kristo tugushimiye yuko mwami wanjye mwiza, ufite ubugambi bwiza ku buzima bwacu, kandi mwami w'abantu ngaho dushoboze kuba n'ubundi bikoresho byawe, dushoboze kuba abayuda nyakuri mu izina rya Yesu Kristo, bafite gukebwa k'umutima, tubeho mwami wanjye mwiza dushimwa nawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka imbaraga z'Imana za zindi zanesheje Satani ku musaraba, za zindi zanesheje Satani kuzimu, zize mwami wanjye mwiza zikorere mu bugingo bwacu, kugira ngo tubashe kubaho tuguheshwe ndetse tubikoresho bikoreshwa imirimo myiza yose ndetse dukoreshwa n'iby'icyubahiro mu izina rya Yesu. Umuntu wese wumvise ino jambo, wari ufite intege nkeya, wumvaga yakenewe, ndamusaba imbaraga z'Imana kugira ngo umushoboze kuba mu mwanya ukwiriye ndetse umwanya uguhesha icyubahiro. Urakoze byiringiro bizima kugira iseka n'uko ubikoze, bisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Kubana namwe kandi Imana y'amahoro ikomeze ibagire neza muri byose. Mwakoze gukurikira ikiganiro Hari Ibyiringiro, ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John. Imana ibagire neza kandi ibiteho muri byose, ndetse umugisha w'Imana ugaze ku buzima bwanyu, kandi ikiruta byose ikomeze kubashoboza kuba ibikoresho byayo aho muri hose. Imana y'amahoro ikomeze ibagire neza muri byose. Ndabifuza kugira ngo mukomeze mugubwe neza, kandi mwe musengereye umurimo namwe musangize abandi ku rukundo ubutumwa bwiza. Kristo Yesu tubagirwa imirimo akomeze abiteho kandi abagire neza, ndetse imigisha y'Imana itegwe ku buzima bwanyu. Imigisha y'Imana ube mu buzima bwanyu buri byose. Shalom, shalom.